Ndagusuje cyane kandi nguhaye ikaze udukurikira kuri Learn Dutoyi, urubuga tubagezaho ibiganiro byinshi bijyanye n'ubuzima bw'umwana, kwita ku mwana, bya bintu byose ukeneye kugira ngo ubashe kwita ku mwana kandi neza. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel, ikaze kandi kwiga byimbitse kuvura no kwita ku buzima bw'umwana, abamutwite, bamubyaye ndetse n'abandi bose bakorera umwana. Kandaho kugira ngo nyine ujye ubona ibiganiro byacu kandi ku gihe, kugira ngo nyine wunguke ubumenyi, twungurane inama, duhane ibitekerezo kugira ngo nyine abana bakomeze kumererwa neza. Kandi ikindi niba usanzwe ureba ibiganiro byacu, ni ukuri ntukagenda udakoze like, kuko uba uri guha amahirwe abantu benshi kugira ngo babone iki kiganiro nabo bunguke nyine ubumenyi nk'uko ariyo ntego yacu. Rero ndagushimiye nimba warakanze subscribe kandi niba udukanda like ku biganiro byacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe, hari ibibazo abantu benshi nyine bakunda kumbaza, ngo umwana wanjye afite ibicurane, umwana wanjye afite grippe, ese nkora iki? Nyine like ni ikintu gihangayikishije, ni ukuri ni ikintu gihangayikishije, ariko nanone ni ikintu nyine nifuza ko twese tugira ubumenyi, kugira ngo nyine just in case ujye umenya icyo ukora, ujye umenya nyine ibimenyetso mpuruza, ariko nanone umenye na bya bimenyetso umwana ushobora kugaragaza rwose ukaba utuje, ahubwo icyo ukora ukamenya nyine icyo ukwiye kumukorera muri ako kanya. Uyu munsi rero nibyo tugiye kuganiraho, cyane yuko ari indwara ikunda kuba mu bana abenshi bari munsi y'imyaka 2, ariko nanone bari munsi y'imyaka 5 nyine nabo bakaba bari kuri risike barwaye cyane y'inkorora, ibicurane by'inkorora bigenda bigaruka. Numva rero ari byiza kugira ubumenyi kugira ngo ugende wunguka byinshi, cyane cyane abamama, ibintu bibatera guhangayika, kwibaza ndakora iki, ibyo bintu byose wibaza ugiye kumenya muri iki kiganiro. Nk'uko nabibabwiye rero, ibicurane, inkorora navuga ko ari ibintu bikunda kugaragara cyane ku bana, ariko nanone bikaba cya kintu rwose cyatuma ugahangayika cyane yuko usanga rimwe na rimwe hari ubwo umwana nyine atabasha kumva, cyangwa umwana nyine akaba yahumeka nabi. Ibintu rero bitera ababyeyi benshi guhangayika, ari nayo mpamvu baba bakwiye rwose byabo, imyanya y'ubuhumekero amazi yiyongera. Ariko se bigenda gute? Ubundi umwana atangira afite ibicurane, uko agira grippe, za virusi zigenda zimanuka zijya mu myanya y'ubuhumekero hasi. Rero zigeze mu myanya y'ubuhumekero hasi, n'ahandi umwana uzabona nyine atangiye kugenda amererwa nabi, rimwe na rimwe akaba yagenda ahumeka nabi nyine. Ese umwana nagahumeka nabi? Just iyo nishe umwana aronka agahumeka nabi, ibyo byose bituma yumva bimeze neza, ukamugira inama. Ukibaza noneho ni iyihe nama umugira umuganga? Kuko nari mbibabwiye rero, inama mugira nk'umuganga, ikintu cya mbere kugira umuntu ati rero
nimba ari umwana wonka ugomba kumwoza inshuro nyinshi kugira ngo umubiri we ube ufite amazi, nimba ari umwana ufata ibyo kurya ukwiye kumuha ibyo kunywa kenshi kenshi kugira ngo umubiri we uhore ufite amazi menshi, ariko kugira amazi bizatuma ya myanda yagiye mu kanwa igenda isohokamo rwose, umwana umuha igihe kugira ngo n'umubiri we ubashe kurwanya ya virusi nyine yawatatse. Abenshi rwose ibimenyetso birijyana umwana agakira giripe, ubundi ibyo bimenyetso bishobora gutangira mu minsi 3-5 ariko ku munsi wa 7 abenshi ugasanga ibyo bimenyetso bigenda bigabanuka. Ni ikintu cy'ingenzi, ni ikintu cyo kumenya uko umwana afatwa n'uko ibimenyetso bigenda bishira, bizagufasha kumenya nimba nyine umwana hari ikiri kugenda gihinduka. Umwana arafatwa uducurane nyuma y'iminsi 3 ukabona agiye agira inkorora, agize umuriro, rimwe na rimwe nyine ugasanga n'uwo muriro ntabwo ari umuriro mwinshi cyane, icyo gihe biba bikubwira iki? Utangira kwita ku mwana nimba afata ibyo kunywa byinshi, nimba yumva amazi inshuro nyinshi, umurinde imbeho. Muri gukora ibyo bintu byose bizatuma n'umubiri we ugenda utora imbaraga uhangane na ya virusi nyine yawatatse, umwana agende nyine amera neza. Ni ikintu rero mama ukwiye kumenya rwose. Nimba ufite umwana uri munsi y'imyaka 2 ukabona afite giripe, ukabona afite inkorora, tangira make sure yuko umubiri we ufite amazi ahagije, ikindi umurinde imbeho ku buryo nyine atagira na twa tu allergy. Ikindi nyine uri kumva ukwiye kwita no ku byo umuha, kugira intungamubiri zuzuye, ibitera imbaraga, ibirinda indwara, ibyubaka umubiri, kugira ngo umubiri we ugende ugira za mbaraga zo guhangana na ya virusi nyine yamwatatse rwose, kandi benshi bagenda bamera neza. Noneho bakibaza ngo ni ryari nzahangayika adafata umwana akamuzana kwa muganga. Ikintu cya mbere ukwiye kumenya nimba ari umwana wawe, umwana utonka, ni ibintu byo kwihutirwa, ukwiye kugeza umwana kwa muganga, kuko nutinda umwana arajya muri shock, umwana arabura amazi, umwana abura intungamubiri, umwana aracika intege, ibyo byose bikaba byatuma umwana agenda aremba. Ikindi nimba umwana afata ibyo kunywa ukabona ntiyabifataga, umwana atangiye kumva gufata ibyo kunywa, umwana ari gucika intege, ari kuzana umuriro mwinshi, ibyo nabyo ni emergency, ukwiye kuzana umwana kwa muganga kugira ngo nyine byitabweho. Ayo mazi atari kubona kandi bishobora kuba nyine umubiri we uyakeneye, bayamusubize nyine bimufashe no kuba yarwana na ya virusi. Ikindi hari umwana uhumeka nabi, oh my god, umwana wese uhumeka nabi aba akwiye kugezwa kwa muganga byihutirwa, kuko umwana uhumeka nabi biragenda bikamusha intege, ndetse rimwe na rimwe umwana akaba yahagarara nyine guhumeka. Ni ikintu cyo kwitonderwa, ni ikintu cyo kwihutira. Umwana uhumeka nabi ni emergency, aba akwiye kugeza kwa muganga akitabwaho neza. Rero niba ufite umwana afite ibicurane, afite inkorora, umwana aronka, umwana ntahumeka nabi, umwana ntacika intege, icyo ukwiye gukora ni ukumwitaho, ukamenya kumuha ibyo umuha byose akabifata neza, kumwoza, kumuha ibyo kunywa, umubiri we ukaba ufite amazi rwose, birashira neza cyane. Abenshi muri minsi 3, 4, 5, 6, ibimenyetso biba byashize. Ikindi noneho niba ufite umwana urwaye inkorora, afite ibicurane, umwana ntari konka, it is emergency, mugeze kwa muganga. Umwana afite imiriro myinshi, umwana akwiye kujya kwa muganga, kuko hari n'ibindi bintu biba byatuma nyine agira umuriro, malariya, ama infection, yo mu myanya y'inkari, ahantu henshi umuriro ushobora guturukana. Ikindi niba ubona umwana ahumeka nabi, ni ikintu cyo kwihutirwa. Icyo ukwiye gukora ni ukugeza umwana kwa muganga kugira ngo yitabweho, kuko guhumeka nabi binaniza umwana akaba yarekera guhumeka, kandi iyo umwana guhumeka bimunaniye, ubuzima bwose buba bubaye nabi. Ni ikintu twirinda, ni ikintu byaba bakwiye kwirinda, kuko umwana yagira hahandi nyine guhumeka bimunanira, ugatangira kubona ahumeka isigane. Akenshi uzasanga abana nta nubwo bonka, nta n'ikintu bemera gufata. Rero ni ibintu byo kwitonderwa, ni ibintu byo kwihutira kugira ngo ugeze umwana kwa muganga nyine bamufashe neza. Ndakeka ari byo nababwira, ariko ikintu cy'ingenzi mugomba kumenya, umwana afite inkorora, agira giripe, agira ibicurane,
agirira imvi. Ubundi research ubushakashatsi bugaragaza ko ubashije kugira isuku ihagije, hygiene, kugira isuku ihagije biri muri kimwe rwose gishobora kurinda umwana guhora arwara ibicurane. Ibicurane birandura, ugasanga rimwe na rimwe umwana agahora arwaye ibicurane, abyanduza amavukana, abyanduza hariya, abana benshi bajya ku ishuri bakabikorayo bakaza babyanduza abana nyine babasigaye mu rugo. Ikintu cyitwa hygiene ni cyo kinini, umwana ukamuteza gukaraba kugira ngo nimba ari wa mwana avuye ku ishuri afite ibicurane ataza nyine ngo amaraso y'umwana cyangwa umwana ari bufate nyine usanga nawe ya virusi arayanduye cyane. Virusi ni indwara yandura kandi yandurira nyine gukora kuri bya bintu biriho isuku gusa. Rero hygiene ni ikintu cy'ingenzi, ni ikintu cyo kwitondera, ni ikintu cyo kwitabwaho kuko birinda umwana urugero ruri hejuru rwose kuba barwara ibicurane, inkorora cyane yuko ari virusi kandi ari indwara nyine nayo yandura mu gihe gukora kuri byo. Nizere ko kuri subscribe kugenda udakomeza nawe ku biganiro byacu.